Ikintu ku isoko. Ngombwa ikintu- None uko ugiye ku isoko ugasanga isoko ritaremuye, ariko ibyo wari ukeneye byose babitwaye, isoko risaba ryararangiye. None se babitwaye bihe niwe batwaye, batwaye Mu myaka ya vuba ni ryari Rayon Sport ishaka umukinnyi, APR imushaka, Rayon Sport ikamutwara? Ikamutwara. Aha, mumpaye ingingo nziza, muranyemerera mbasubize. Rayon Sport ntiyigeze ishaka umukinnyi iyo yose, imyaka yose ntiyigeze ishaka umukinnyi na APR imushaka ngo APR Rayon Sport imutware hatabayemo ibibazo byo gushwana bya APR n'umukinnyi. N'umukinnyi. Ariko second choice yabaga ari Rayon Sport. None uyu munsi byarahindutse, second choice ni AS Kigali, second choice ni Police. Rayon Sport yahuriye ku isoko n'ayo ma ekipe abiri. Reka turebe. APR tuyishyize ku ruhande. Byahindutse ryari, Ngabo? Byahindutse ubu nyine. Byahindutse. Umwaka ushize, kuva ku ngoma y'umuntu witwa Munyakazi Sadate n'iyi Hari windo. ikintu Murega avuze uri kwirengagiza, kucyumva ko yaba ari coincidence ko amafaranga amano makipe azamuye, aya APR, Police, AS Kigali y'umwaka nubwo iri gukora, bihuriranye n'uko Ifite abakinnyi, impamvu turi gukora yakoze umwaka ushize, izindi yakoze umwaka ushize, izindi zitari kugura kugura. Nawe bihuriranye n'uko hari icyorezo cya COVID-19, icyorezo cyafekise business z'abantu bose. Abareyo bahamagara ubabaze cyangwa ubahe umwanya, ntabwo bari kukubwire ko bafite ikibazo cy'amafaranga cyatuma badahareyo. Ibyo Bo bafite ntabwo bishoboka. amafaranga yo guhareyo barayafite, nta kibazo bafite. Matici yabivuze, Matici yabivuze, Matici Aratanga yabivuze. angahe? Aratanga angahe? We apana we gusa, apana we gusa, n'abandi nka we. Oya, reka N'abandi nkubwire. nka we. Reka Ikipe- nkubwire, APR amafaranga ifite iri gutanga ku isoko, Polisi amafaranga iri gutanga uyu mwaka, Rayon Sport no mu gihe cyose cyari kuba ntabwo ari buyatange, ndabikubwiye. Rayon Sport yamye- Sabe bava muri Rayon Sport hari ryari icyo gihe byari Ajya muri Kigali. Ajya muri Ni elemi imwe, iyo ni elemi imwe. Ni urugero- Rayon Sport icyo gihe Savio ari amafaranga ari Iyo ni amafaranga elemi yaza imwe. kuba atangwa kiriya gihe, nabwo ntabwo Rayon Sport iri kuyatanga icyo gihe. Iyo ni elemi imwe rega dukuze. Byanditse, Mbwira, none se mbwira. iyo ni elemi imwe Rayon Mbwira. Sport iza kuba ivuga ngo uyu munsi twabuze Gilbert ariko twasinyishije Muhadjiri, nta kintu byari kuba Oya, bivuze. uva muri bya- oya, Ntacyo uva byari mu kuba bivuze. Muhadjiri. None Ni ukuvuga ngo Rayon Sport icyo gihe byabaye icyo gihe AS Kigali itumbagiza amafaranga. Igihe cyose Rayon Sport andi makipe yatumbagizaga amafaranga, Rayon Sport yavagamo ikamureka ikavuga iti tuzeremera undi mukinnyi. Urwo rugero rwabaye ni uko Risave ni uwuhe mukinnyi ikipe yatumbagije amafaranga nk'uko bari gutumbagiza ubu ngubu, Rayon Sport nayo ikajyamo ikavuga ngo turamutwaye? Mbwira mu urugero. Wampaye urugero. Reka nkubwire. Bavuga second choice ni amafaranga. Reka nkubwire. Nicyo cyabaye différence uyu Jado, mwaka reka ni nkubwire. amafaranga. Tuzi imyaka yose ikipe y'igihugu y'u Rwanda ijya guhamagara abakinnyi, benshi babaga ari aba APR, aba kabiri benshi babaga ari aba Rayon Sport. Oya, biterwa. None uyu munsi Oya, kugira ngo haboneke umukinnyi wa Rayon Sport wahamagaga mu oya, reka Mavubi tujyane muri icyo ngicyo. bisaba Reka kado. tujyane muri icyo. Kuki utatuma ko byatewe nuko amakipe yatanze amafaranga menshi kuva ke? Reka Ni nkubwire. ryari Rayon Sport? Reka nguhe urugero, sibyo? No ku mugabane w'Uburayi isoko ryarahindutse, sibyo? Isoko mu guhinduka hari ama ekipe amwe n'amwe yisanze mu myenda itakabaye. Iyo biba nk'uko isoko ryari rimeze mbere, umukinnyi wa miliyoni 50 ari hatari, ugasanga ntabwo bari kuba bari muri iyo myenda, ariko bemeye kwiyasosiya na situation kugira ngo bakomeze barwanire ibyishimo by'abanyamuryango babo. Ntabwo ndi aho kumva aho bihuriye. Ndaguha ingero. Ayo ma ekipe yo muri Espagne yarashatse kuzana Super League, afite ikibazo gikomeye cy'uko isoko ryahindutse, abakinnyi bagahenda, bakiyasosiya na situation, bakagwa mu myenda, ariko bakomeje kuba mu rwego rwo hejuru mu gutwara Reka ibikombe. tuhe nk'urugero. Bari Utanze kurwana- urugero rwiza. Real Madrid na Barcelona zirimo ziragura abakinnyi ba miliyoni 100 nk'uko Oya, Mugozi ari kubikora. Reka mubwire, Real Madrid na Barcelona uyu munsi ntabwo barimo bagura abakinnyi benshi. Ni umwaka unushyize kuko turi mu myaka 2 rega, turi muri situation idasanzwe turimo turavuga. Ni urugero rutanze kuri ayo makipe yombi, izo kipe zombi turi muri izo situation idasanzwe ku isi. Nushaka kongera Oya, rega ni imyaka- iyo kino gihe cya myaka Covid. 2 muri kino gihe cya COVID, kubera iki tutari kugura abakinnyi ba miliyoni 100? Uzi impamvu se? Baraguze, bafite abakinnyi, bafite groupe. Ntabwo Ziriya kipe zisanganywe abakinnyi beza, Real zo Madrid umwaka zisanzwe ku ushize rwego rwo ni hejuru. ko Zidane yashakaga Pogba. Zidane, uribuka ko Real Madrid yageze kimwe cya kabiri cya Champions League? Oya. Ni ukuvuga ngo abakinnyi babo baracyari ku rwego classe ya mbere. Ntabwo ari byo. Baracyari kuri classe ya mbere. Rayon Sport irangije ku mwanya wa karindwi muri shampiyona, brother. Ku mwanya wa karindwi nyine urangije. Ifite amanota make kurusha imikino. Ibyo ngibyo, ibyo kwangurira ku mwanya wa karindwi. Umuntu muri APR n'urugero. Ushaka ko Rayon Sport ikura umuntu muri APR? Oya, APR ntimukure muri APR, ariko umukinnyi ukurikiraho APR idashaka. Twagendeye mu bakinnyi. Polisi, AS Kigali. Polisi nayo iri gutanga Ni amafaranga nyine. Rayon Sport niyegera abanyamuryango bayo ba raising ayo mafaranga, barahari abo bantu, barahari bashobora kuyatanga. Bya système nyine cyangwa se projet ikipe ifite. Kuki utifuza ko nimba ari projet ikipe yazanye cyangwa se Kuki yagendera mu busazi? Kuko oya, ariko icya mbere ubundi Yaba atari projet Ngabo, uremera igende. ko rino soko, ino projet, uburyo Ikipe ari APR na Police ziri kuguramo bari kurenza agaciro k'abakinnyi. Cyane. Iyo ubyemera Cyane. cyo ko Oya, ikipe none se- yabijyamo n'ibidajya yumva ko, oya, reka nkubwire, hari ikintu kimwe, hari ikintu cyo kuvuga ngo Nakubwiye ikintu bita kwiyasosiya na situation. Reka manze bikubwire ukuntu bitandukanye. Real Madrid. Nako isoko ry'iburayi ryarazamutse. Kubera iki? Kubera ko income nayo yazamutse. Ntabwo babikoze kubera ko ngo nuko ngo abakinnyi ngo byazamutse dore ko ngo ba ngo Neymar ngo zaguma miliyoni 160. Oh, ah, nuko amafaranga amakipe abona yazamutse. Niyo mpamvu Urimo urabivuga reka mbanze nkaho nkubwire. mu Rwanda hari umunsi amafaranga yigeze yinjira. Hoya, Nta munsi amafaranga yigeze yinjira nyine. Niyo mpamvu nkubwira ngo amafaranga ntabwo ava mu banyamuryango b'amakipe. Ntabwo ari ukwiyasosiya na association, ni ukwiyasosiya na situation ihari mu Rwanda. Amafaranga ntiyinjira, ariko ubu ngubu noneho byibura na duke twabonekaga kuboneka. Utwo duke ntabwo ari two dutunga ikipe. Nitwo duke- Reka, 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 reka. Amafaranga ava kuri stade Rayon Sport yinjiza ntabwo yatunga ikipe, ntibishoboka. Ntabwo ari ukuyitunga, Ntabwo bibaho. ariko Nta yayifasha. yandi. Abanyamuryango. Urambwira ko abanyamuryango abo ngabo uvuga, abo ngabo ba Prosper n'abandi ngo bantuza, batanga amafaranga aruta ayo Rayon Sport yinjiza kuri stade? Byose ha, biteranye. Oya, oya, Biteranye, oya, biteranye. Rayon Sport nibyo byose oya, ni set. Baje kubikubaza. Umva, Amafaranga ava kuri kibuga. Kuki uko ushaka gukuramo kimwe se kandi ari set ya Oya, byose? Dore amakosa yabaye, dore Situation, reka amakosa mubwire. yabaye. Rayon Situation Sport. Rayon Sport irimo uno mwaka Covid yaciye Rayon Sport nk'akaboko kamwe, iyo ubwayo yica. Kandi ni ukuvuga ngo income yabaga ifite wenda reka nkubwire. uruganda rubatera inkunga, bafite abanyamuryango b'abacuruzi babaha amafaranga, bafite n'abafana bo kuri stade. Abanyamuryango n'abo bafana, impamvu ndi kubanenga, icyo nicyo nakubwira. Umwanya w'umwaka ushize, nk'uko wabivugaga, umwanya umwaka, oh, Rayon Sport yabonye umwaka ushize, komite iriho ntago Oya, yabigizemo uruhare. Ntushobora kwikondana. Hariya, reka, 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 reka. Hanyuma rero impamvu itabigizemo uruhare, ibyo ngo abafana ngo ntibishimye, ngo nibo batari gutanga amafaranga, barimo barayihanira iki komite? Barimo barayihanira iki? Dore ikintu bita